Mwiriwe neza mwese. Abandi muraho. Ni jambo rigufi. Icya mbere nagira ngo mbashimire ko mwitabiriye ubutumire bwacu nk'uko bisanzwe. Mu mwaka iyo usoza n'undi utangira, twifurizanya umwaka mushya mwiza tugiye kujyamo, ndetse tukanezerwa bitewe n'uko umwaka dusoza wagenze. Muri uyu mwanya rero nagira ngo hamwe n'umuryango wanjye ndetse no mu bo dufatanije kuyobora iki gihugu, hari abayobozi bandi b'ikirenga bari hano n'abo muri leta tuyobora, nagira ngo n'imiryango yanyu n'abavandimwe n'inshuti zanyu tubifurize umwaka mushya muhire tugiye gutangira mu minsi mikeya cyangwa amasaha make ari imbere. Ubundi uko byari bikwiye kuba bigenda, wenda guhurira hano byari bikwiye kuba ku itariki 31 bitwinjiza mu mwaka w'2017, itariki ya mbere, ariko duhitamo umunsi nk'uyu itariki 30 akaba aribwo tubifuriza umwaka mushya mwiza, tugira ngo ejo tariki 31 wenda babishaka mushobore kuba muri hamwe n'imiryango yanyu muri aho mushaka kuba muri mutangira umwaka, naho ubundi byakanabaye ko dushobora ku guhurira ahantu nk'aha kuri iyo tariki ya 31, ariko ubwo iyi tuyigire 31. Ejo ubwo izaba iya mbere kugira ngo nyine n'ibindi mwifuza gukora mushobore kuba mwabikora. Umwaka rero turangiza 2016, mu by'ukuri nshubije amaso inyuma njya nasanga waragenze neza. Ndetse nakongeraho cyane. Buri mwaka ugira ibibazo byawo, ugira n'amahirwe uzana. Icyo navuga ni uko amahirwe yaruse ibibazo. Ariko icyo nifuza kubabwira kindi mbashimira nuko no muri ibyo bibazo bibaho,
turabifatanya tukabinyuramo tukajya amahirwe gusa. Ibi mvuga ni ukuri. Ubundi biramenyerewe ko ku isi hasigaye hari ujyamukurikira. Yabavuga bita fake news. Nibyo bihanze ku isi hose. Ibyacu ntabwo ari fake news, ni real news. Ibyacu biri real. Ntabwo icyo ureba nicyo gihari. Icyo ushaka nicyo ukorera ukakibona. Icyo udashaka tugahangana nacyo. Nibyo bitugereje aha ngaha ku ntambwe twese. Nagira ngo twishimire uyu munsi ya tariki navuze, mushobora guhindura uko mushatse. Nagira ngo uyu munsi ube uwo kwishimira ibyiza byavuye mu mbaraga zacu, mu bufatanye bwacu twagezeho, kuko ari byo twari tugamije kugeraho. Tuze kubyishimira. Bitwibagize n'ibitaragenze neza bijyane n'umwaka turangiza. Ubwo rero turaza kubirebera hano. Turaza aha, ntimuhababarire, ntabwo twahishyuriye. Ibiri bumeneke byishyuriwe, ariko nyirango ubwo murabizi hari ibyo mutari bufateho nyine, kuko tugomba kubirinda. Ibindi ariko bijyana no kwishima nababwira iki. Mwese rero nanone n'imiryango yanyu n'inshuti zanyu n'abandi bavandimwe, uyu munsi mu Kinyarwanda uko bisanzwe. Ubu ni igitaramo. Ejo bundi twavuye mu mihigo. Munsi w'imihigo twarawurangije, ubu ni igitaramo. Igitaramo rero muzi biba mu gitaramo. Aba ari byo tubona hano. Mugire ijoro ryiza. Mugire amahoro n'amahirwe.